Aka kazi kanyu rero gasaba kuvuga nabi gusa. Oya kiriya, njye mvuga neza. Nangahe se wowe? Inote ya 50 gusa. Ngo angahe? 50. Ni inzu ndaba ndi kwishyura se? Wowe uragira ngo nkwishyurire inzu? Urareba ukuntu mpagaze, byonyine birenze n'ayo ngayo nguciye. Si ubwo ukumva koko 50,000 byose umuntu yabirekura? Erega kiriya, jya uvuga neza twanakumvikana. Oya, njye njyewe havuga amafaranga yanjye, ntabwo ari njye uvuga neza, ahubwo nimwe mugomba kuvuga neza. Njye se ko havuga ifaranga? Wese ubwo ufite angahe wumva Njye nawe mfite 12,000. Sha, yo ntabwo ariyo salaire yanjye. Noneho mwabigize salaire? Of course. Mwabigize salaire? Cyane rwose. Ubwo reka nigendere, ubwo uraza gushaka undi none. Nta kundi. Nabigenza. Ugenda ushake level zawe, n'ubundi ntabwo ndi level Ariko se zawe. wimbwira ngo genda, nimba nagushimye nkagucagura mu bandi, turacyafite n'utunyoni tugishinze nk'imyambi Musinga yarashishaga. Niko gabanya twumvikane. Ntabwo najya munsi y'inote ya 20, niyo ya nyuma. 20 turebe, ariko ntacyo, tugende. Tugende. Tugende, ariko ubwo nawe 20 harashya. Njyewe ndi tayari rwose. Uri imyuka urayifite? Ndayifite irenze nuko ubitekereza. Eh, sawa. Subscribe, arahiriwe ni wawe.